Kwa kane ukwezi kwa cumi na kumwe itariki cumi n'enye bibiri makumyabiri na kane uyu ni umunsi wa 199 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi reka gukora ari ukutunguwe ahubwo teganya hakiri kare uzibera mu mutekano n'amahoro yo mu mutima amen igitabo cya mbere cy'Abikorinto igice cya 16 ku murongo wa kabiri ku wa mbere w'iminsi irindwi hose umuntu wese muri mwe abike iwe ibimushobokera kuko atunze kugira ngo ubwo nzaza atabariho impiya zisonzoranywa intumwa Paul yabwiye Abikorinto guteganya kwiteganyiriza no gukora ibintu bizakorwa mu gihe kiri imbere atari uko wabikoze huti huti bari bafite umukoro wo gufata muzo bafite bakagemura itorero ry'i Yerusalemu arababwira ngo rero ikizi cyo gihe mpageze ko ari cyo gihe mutangira gusonzoranya impiya cyangwa se gutora kubwira abantu ngo nimuzane igitoro wewe gira zanaya zanaya oya ngo mujye mubikora hakiri kare ngo ku wa mbere w'iminsi irindwi ku wa mbere w'iminsi irindwi hose ariho mutangira kubikora igihe nzazi zasange bihari nawe Imana irakubwira ngo teganya reka gukora ari ukutungu teganya hakiri kare ibyo uzakorera abana bawe mu myaka iri imbere ibyo uzakorera urugo rwawe mu myaka iri imbere uracyari umufiance teganya tekereza ibyo uzakora numara kuba umudamu gira ibyo ubika amasahani yo gutahana n'ibindi byose ubikora hakiri kare ntubikore igihe cyageze mana muhe uyu mwuka wo gukora hakiri kare kuko niwe azagira amahoro n'umutekano w'umutima amen.